Bareke bagende ikivunga ngo bazambara amakoti bazurira indege bambara amakoti ubundi bajye guhafata imyanya muri RPF yagutse ariko nubwo biruko nguko reka nkomereze kuri ka karirimbo ka ndayoboza kwidembe mukomere cyane umukunzi wanyu makonda agarutse kuri uyu munsi jumamosi cyangwa se munsi wa gatandatu turacyarimo cyangwa se uwo twakwita ku isabato kuri bamwe ndagarutse kwa ngo tuganire kubera ko murabwira ko muri iyi minsi mfite akazi kenshi cyane ntabwo nshobora kwivuga ngo mbisobanure niyo mpamvu ndi kujya nkora ibiganiro nyine nabona umwanya nkabishyiraho kugira ngo bitambuke ku mwanya nabageneye ariko kandi ni dufite byinshi cyane dukora ndababwiza ukuri ko uje muri aka kazi cyangwa se witangiye iki gikorwa
nta gihembo uri gukorera ushaka uri babandi bashaka umushahara byagorana gusa icyo nshimira imana nuko umushahara yewe ndawubona umushahara wanje ndawubona kuko iyo mvuze ibindimo kandi nkabwira abanyarwanda icyo ntekereza nta kindi ko simbizi umuntu amasezerano twagirana kwango mvuge ibyo mvuga ubundi mpembe simbizi kandi nkuko nkomeza kubabwira usibye ubutumwa bwanyu mu mpereza ariko nta muntu umbwira ngo mako nguze kuvuga ibyo oya ndareba nkavuga nti ari nkanje nabigira gute ese abanyarwanda banyotewe iki abanyarwanda ni kiye kibazo basangiye ni ibihe bibazo ntaciye ku ruhande hari ibyo mba mbona bindenze bimwe nkabireka abantu ibi ngibi ntabwo ari byo binshishikaje ariko abanyarwanda dufite ibibazo igihumbi ariko ikibazo nyamukuru ni inkotanye FPL hanyuma rero reka mbanze mbwire hari intore ziri muri Michigan zimwe zihinduye abazungu ngo n'abandi ntazi indimi za genda cekinga mu matelefone yanyu munyandikiraho uranyandikira ndi muri Michigan muri Grand Rapids murabizi ubushize ko navuze intore ziri hariya bwakiye kabiri ngiye kubona mbona intore yewe ndi gushaka nyine umukunzi nyine w'umuntu ukuze wewe witwa mbese ibiki n'ibiki najya gucekinga ngasanga birababaje military wihangane ufite telefone yanditse military n'amazina wampaye ntabwo ariyo ikindi hari abandi nabo bari New York yeko nakubuze ise twahuriye yewe ntabwo ndi kwibuka nyibutse ibyo byose mubireke kwama ko ntabwo ndabareba ngacekinga mantuze yanyu amadata yanyu nkareba muri bande ibyo mu byihorere rero kwama ko ntabwo ari uko bagenda ikindi ndi kuri urugamba ntabwo urugamba ndiho ari uko kuvuga ngo nzacyura ngo ibihembo byo birahari by'abari kuri uru rugamba ntabwo ngombwa tubibone tukiriho ibihembo biranaze umuntu yaragiye urumva ntabwo ari ngombwa ikindi rero bikaba karusho niduhagarara ku murongo turirimba insinzi y'abanyarwanda yibohoye icyo nicyo duharanira naho ubundi twebwe twamaze kwibohora byararangiye ubwo rero uwibeshya ngo aciye ku rundi ruhande wigoye ngeze ntore ndazigura nti dore ngibigano byanjye nibutanze dore ngibi nawe nyereka amafoto yawe bahita biruka mwihangane rero mwantore mwezo muri Michigan n'abandi ndashatse kuvuga mwihangane abampamagara nimero zanjye narazibabwiye ni guteranya rimwe karindwi gatatu gatanu gatatu zero icyenda rimwe karindwi kabiri hari n'indi nimero nkunze gukoresha hano ni guteranya rimwe umunani rimwe gatandatu kabiri gatandatu rimwe kane gatatu zero gatandatu izo nimero murazifite murazizi ubwo ushaka indi nimero y'ibanga nayo nigeze kwishyiraho mbona abanyabikira ni bakeya ndayireka ariko nimuyikenera nayo itangirwa n'umunani gatatu kabiri ubwo magana abiri mirongo itandatu na karindwi ubwo nimuyikenera mirongo itanu n'umunani mirongo icyenda nimuyikenera nayo muzajye muyikoresha izindi zo ni iz'ibanga so noneho reka dukomeze rero hari abantu bari kunyandikira bambwira ati dushaka kugana FLN turabigenza dute bavandimwe rero kugana FLN ni inzira yoroshye kandi ni inzira ifite ibisabwa kugana FLN abavandimwe muri aho ngaho muri Afurika muri kubimbaza mu bihugu bitandukanye ndashatse kuvuga ubutumwa bwayo mwumve ko nabutanze nabwohereje gusa igisabwa garagaza uruhare rwawe umusanzu wawe ugiye gushyira muri FLN n'indi hari abantu bagomba kuba bakuzi bakanakumenya ntabwo ari ukwinjira gutya gusa ariko murakenewe mwumve ko mukenewe urwo rugamba twaruhagurukireho dufite impamvu yawe hanyuma rero abantu bari cyangwa ubu namwe mumbwira muti rwose bite ko utaturangira inzira irahari inzira irahari nimwinjira kuri uru rubuga murazi kubona amatelefone kuri amatelefone ibibazo mubaza barabasubiza bakaberekeza ariko umenye ko habaho kujonjora nyine habaho kujonjora ikindi igikuru ni ubushake kandi uru rugamba tuzarutsinda akaheze mu menyo y'imbwa bakuza y'ubuhiri undi muntu uzakubeshya abagore nibagende bakora amasengesho basengere abasore babo ubundi abasore n'abagabo bakifitemo imbaraga bafata ubuhiri bafata umweto ibindi bintu byo kuvuga ngo abantu bari kubembereza kuri iyi si ntibishoboka kuri iyi si tuyobowe nayo tuyobowe n'abantu bafite intwaro ibihugu byose ku isi abantu kubera ko bakomeje kuba babi ku isi nibwo abandi bagiye biga kwirinda ariko kubera gusamara kwacu yesu azabikora haleluya amina imamagawe nawe yarawe yafashe inkoni ubwo rero ngewe muri abo ngabo amasengesho ndayemera ariko ntabwo nshobora guheranwa n'amagambo gusa kandi ngo amasengesho nayo imana yarayavumye ugomba gukora amasengesho kandi
ukora. Hanyuma rero abashaka kugana FDN ndumva nabahaye inzira, nabahaye uburyo mushobora gukoresha. Okay, nabahaye rero ubufasha, nabahaye ubufasha bw'uburyo mushobora kwinjira namwe. Nabahaye ubufasha, abashaka gufasha namwe nabahaye ubufasha. Kubera ko gufasha FDN ntabwo bivuze kuri gufasha mako. Nimuza kugendera muri cya kinyoma ngo makongo amafaranga bamuhaye ngo nayo yubaka amazu. Ari amazu bavuga amazi imyaka n'imyaka kandi ntarajwininga ku mugaragaro FLN. Ndumva rero ushaka gufasha FLN. Cahariye nabahaye inzira ni wa akadomo CNLD FLN akadomo ORG. Nucaho hantu ntabwo uri kugore. Ikindi hari abavandimwe bari muri Afrika y'Uburasirazuba. Nabibwiye kandi barabikoze byaratunganye barambwiye ati ibintu nibyo. Ikindi abavandimwe barabahengamiye ngo muri icyo gihugu nyina aho ngaho hambavu nabo bicanye nababwira ngo mwebwe mushaka gufasha inzira niyo ngiyo. Ikindi mugomba kumenya ko hano muri Amerika ubu ngubu kuri cash app cyangwa se ibiki n'ibiki byose ni amatags. Ugomba kwishyura nkuko wishyura nyine imisoro amafaranga yose wakiriye. Ubwo rero ntabwo baraya yamako. Urumva? Hanyuma rero rekanze ndebe hari akandi kabazo. Hari abandi bashaka ubufasha kubera ko babayeho nabi. Hari abavandimwe bari i Kampala, hari abavandimwe bari muri Kenya, hari abavandimwe bari muri Tanzania. Abo bantu bose akenshi ngira gahinda abantu bakambwira ati mako rwose tubayeho nabi, dore gye nararwaye, dore gye naravunitse, dore gye mfite abana nta kuntu mbagira muri izi nkambi mbayeho nabi cyangwa se muri iyi migi nsaba ubufasha bwanyu. Mw'abanyarwanda koko muvuga ngo ntidufashe mukinangira. Nk'abo bantu bwose hari igihe wenda se bazajya banyohereza ama audio basabe ubufasha ku mugaragaro, kuko hari umuntu uvuga ngo ngewe ndi byo sinabijya mu bya politiki. None se nubwo bufasha bw'abantu hari nk'umumama rwose wambwiye ati rwose mako wowe rwose bwo wambwiye ati rwose wowe uri imana y'abagore uwambaye ukamfasha, uwo muntu nta kintu mfite nshaka kumufashisha aka kanya nka mako. Kuko ibintu bindeba ni byinshi, hari igihe mbabwira nti hari igihe mushobora kubona abantu bahagaze ibiganiro mukabona biratinze mukibaza ibindi. Muri ibiganiro duhuramo n'intambara nyinshi, nshobora kuba nk'ubu ndi recording uku nguku najya kubona nkabona byose birikase. Mfite wifi nta kibazo mfite, najya kubona nkabona amavirus yatatse reka da ibiki n'ibiki. Ibyo byose rero nta kindi kibikemura n'amafaranga. Hari n'andi maprograme asaba amafaranga kugira ngo ukore ibi biganiro. Utabirimo rero ntabyo ushobora kumenya, ubona gusa umuntu ukajya kubona ukabona video ziri aho ngaho ati baba abantu barakize, ariko ibibazo bihari ni byinshi. Mujye mubyumva rero, niyo mpamvu akenshi mushobora kumbura nagiye gupagasa cyangwa se ndi mu bindi bintu mukibaza uko bimeze. Hari ikindi gihe wibaza ati si intambara ndazirwana ndi umwe, abo dufatanije nabo barandeba cyangwa se aba bantu ndwanirira bari hehe. Byo nababwira byo nuko hatari mu muhamagaro ntabwo nta muntu ushobora gukora ibiganiro umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. Cyakora inyungu tugamije ziratandukanye n'intego zacu ziratandukanye. Arushobora kwitwikira ibi biganiro avuga ngo wenda se ngongoragira ngo babohe abanyarwanda kandi afite imigozi mu mugongo yo kubaboha. Abo barahari. Hanyuma rero ndagira ngo umusoreze ku kintu rwose byambera byiza nsomye ubutumwa, ariko reka nze mbarangire link kubera ko ntabwo nshaka kugira ibiganiro birebire. Mwabonye ko natangiye urutonde rwo gufata ibiganiro mba nakoze, none nkabibumbira hamwe kuri abandi batabonye akaryo muri weekend kugira ngo bajye babikurikirana. Ariko reka nze ndebe hari mumbabarire, hari ibindogo, ariko reka ndebe oh my god, reka nze ndebe ko okay hari ibindi nshobora kubasomera kuyiboherereza, ariko ntabwo ndi busome byose. Ariko ikinyamakuru cyitwa intambwenews.com kiragira kiti Marawi urujijo ku mafaranga ari ati urujijo ku mafaranga ari gusabwa abanyarwanda. Simbizi rero niba muri kunyumva, ariko kanze ndebe ariko ndahamya ko muri kunyumva. Ati urujijo ku mafaranga ari gusabwa abanyarwanda. Ubwo gira mata nyine, gira mata
Munyihanganiye gato amajwi yanjye ntabwo yari kugenda neza ariko ndamya ko muri buze kunyumva. Kuri Malawi rero reka ningire mbisubiremo ngo Malawi urujijo ku mafaranga arimo gusabwa abanyarwanda. Gira amata rero wa mugore gira amata ya ntore nababwiye ikora no wita Sadi ntabwo bicaye reka nze ndebe gato ntabwo ngo hari byatangiye kungora n'umugira ngo wenda se n'urwenya ariko ibisanzwe turabimenyereye biragira biti Malawi urujijo ku mafaranga arimo gusabwa ngo afashe abanyagihugu bibasiwe n'ibiza kancije mwa maso gato kose nasomye inkuru ngo mirangize ariko muze kwishakira kujya makuru intambwe news.com amakuru ikinyamakuru intambwe gihabwa n'abanyarwanda bari mu gihugu cya Malawi aravuga ko bakomeje guterwa impungenge n'amafaranga bakwa bakwa byitwa ko ari ayo gufasha abanyagihugu bibasiwe n'ibiza nyamara akaba bakaba bakeka ko ashobora gukoreshwa mu migambi mibisha umwe mu banyarwanda bari mu gihugu cya Malawi nk'impunzi waganiriye n'ikinyamakuru intambwe ariko audashaka gutangaza amazina yabwiye ikinyamakuru intambwe ko gufasha ari byiza cyane gusa bino byo birimo urujijo aganira n'ikinyamakuru intambwe umunyarwanda yagize ati tubanje kubashima ikinyamakuru intambwe aho mwatangiriye kudutekerezaho mukamenya ko natwe turi abanyarwanda kandi dukunda igihugu mukaba muduha ijambo tukagaragaza icyo dutekereza twagira ngo tubabwire ko rwose tugira umutima wo gufasha tunabyishimira ndetse ubundi cyaba igikorwa cyiza cyane mu gihe byaba bikozwe neza gusa ubu dufite ikibazo turimo gusabwa amafaranga n'abantu tutazi urwego bahagarariye ubusanzwe tugira abantu bahagarariye impunzi basanzwe baza kutugezaho gahunda z'impunzi ariko sibo barimo kutwaka amafaranga kandi urumva ko bigoye gutanga amafaranga utazi icyo uwo uyahaye agiye kuyakoresha. Uyu munyarwanda wahungiye muri Malawi akomeza avuga ko kugeza ubu hari ibibazo barimo bagiye batezwa n'abantu nk'abo babona habayeho ikibazo bakacyuririraho bagakora ibikorwa biteza ibibazo impunzi. Uyu munyarwanda yagize ati ibintu nk'ibi bijya bitubaho ubwo COVID-19 yadukaga uwitwa Giramata na Sadi badutse mu banyarwanda babatera ubwoba babakangisha leta y'u Rwanda ko batagize icyo bakora yabahiga bakicwa cyangwa bagashyirwaho ibyaha bagasubizwa mu Rwanda abantu batanze amafaranga menshi atazwi umubare icyakurikiyeho nuko bayafashe ngo bakayohereza mu Rwanda. Ndangirije aho ngaho iki makuru rero muzakisomere ariko urumwe nashaka kubagira amata ndaza kubereka ishusho yo mu kandi kanya murayibona rwose muraza kuyibona kuko uyu twamuvuzeho uwe na Sadi twamuvuzeho ndamya ko si ubwa mbere. Hanyuma rero kuri icyo ngicyo nkivuyeho ubwo iyo mbabwira ngo mwirwaneho abantu babiri bakaza kabatera ubwoba wa mugore we bwira umugabo wate se ubundi muri inzu turyamanye iki dufite iki nyereka agakoni waba ufite hano mu nzu cyangwa se unyereka umunyafu niba ubwo bushobozi budahari gira n'akandi kantu wisaguza ntabwo umuntu ashobora kuza gutyo gusa ibyo ngibyo ubwo kudusoma mu mitwe nibyo bituma baturagira nk'amatungo. Okay hanyuma rero ntagiye kure ni igice cya mbere cy'ikiganiro nise Rutamizabiri apfana iki n'intore. Rutamizabiri rero ni aba bantu bavuze ko ngo ni inararibonye ngo nabahanga ngo bazi gusesengura ngo uko inkotanyi zikora ngo nuko zimeze ariko aba Rutamizabiri akaba ari ba bandi bashaka kurya ingoma zose ngo ariko bo ngo bari muri opozisiyo kandi umuntu aravugira opozisiyo aravugira iri
iriya leta yabicanye akayivugira ari muri opposition ibyo ya leta yatinye we akaba aruza kubivuga ugasanga umuntu ahanganye n'abantu bavuga ngo ibisibyo ibisibyo barutamiza biri muzabona mu itangazamakuru muzabona mu nyi politique muzabona barutamiza biri uburyo baza bakajijisha bagashyiramo utugoreko ariko mu byukuri gahunda yabo irazwe turabareba tukababona rutamiza biri udashobora kukwereka ibimenyetso ahubwo akaza kugutsindagiramo ibintu nawe atemera ariko kubera ko mubarutamiza biri rutamiza biri no kwango ni wa muntu mujyana ku isahani aho mwari kurisha ibika kavatereka dakiko cyaya kiyora bikeya ahubwo agakaraba intoki cyakore nange umuciri ntago kurisha umuciri ikiko reka data cyangwa ubugare oya ahubwo se aho ari umuciri ho nange aho ngaho ntabwo nabaveba ariko muri biturimo oya oya rwose nibareka kutuyobya nibareka kuturanda ta ntago turi impumyi ibyo babayemo turabize abarutamiza biri bihaye kuvugira leta si cyo gusa kwirengagiza nkana ibyo babona nibyo baza ngo bari gukina politiki ngo zazindi ngo zazindi ngo ziri randomly za politiki ziri smart gupfobya ubutumwa barutamiza biri akagenda yitwaje ngo yango mako yarenganye ariko yagiyeretse mako yarenganye gute ntakubwira impamvu mako yarenganye ibyo nibyo ndi gushaka kubabwira abo barutamiza biri rero nibwo baboshye neza neza uwo bita barafinda Sekikubo Fred kitwaza Sekikubo ariko ntibavuge Sekikubo araziriki niba nashyigikiriwe rugamba ati Sekikubo ko yavuze ko uyu nguyu uyu muhungu David Ndahiro agomba kugaragara physically na Kagame akagaragara kugira ngo urujijo ruveho ahubwo barutamiza biri aho bahita bahaca ya message ntibayivuge Sekikubo arafunze ubwo rero mwumva ko abanyarwanda nyine abanyarwanda urumva ko kiriya gihugu nakarengane arafunze aziziki kucyo mugambo utawushyigikira cyangwa werure uvuga ati Sekikubo yararengeye cyangwa yarabeshye uriya muntu ibyo avuga ni ikinyoma ariko ntiyitwaza izina rye rutamiza biri rero nukanyaze idamanje idamanje ati Kagame yarapfuye natwe turabyemera abanyagihugu barabyemera waranza idamanje arafunze kandi idamanje rwose uriya mubyeyi yavugiye abanyarwanda ibyo avuze ni ukuri wagera kuri ya nkuru nyamukuru ugakwepa ubwo urambwira ko turi kuvaho tukajya he ati damanje rwose arafunze kandi ararengana rwose murabona ko rwose twaje kwigaragambiriza Kagame kandi Kagame ngo idamanje aravuga ko yapfuye bakamufunga baravinda yabivuga bakamufunga Rashidi yacaga mu migani ati n'uwo bantu baracyategereje ko yaturumbuka hari warangiza ngo uri kuvugira abantu barutamiza biri rero abo ngabo turabazi turi kubamenya ikindi n'uburatse hari akantu nzakora bimwe harakanza akora rimwe mbakorera gakino rwose warase mfata nk'itimu y'umupira w'amaguru y'Ubuganda n'itimu ya Tanzania cyangwa n'u Rwanda ubundi mbahuze mvuga ko umukino wabaye kandi none ndebe ukuntu abantu bati rwose bakinye neza biriya turabona nibyo ko nge nkunda gukina umupira iyo naniwe ya kenshi iyo naniwe hari ababizi nkunda gukina FIFA yingi dukina kuri Xbox One cyangwa se ibiki n'ibiki murabiza bakunda gukina iyo magame ubwo ushobora kubona ukavuga ngo rwose nibyo byabaye kandi sibyo ibi bintu tugomba kubivaho abantu niba tuyobore nk'intama zidafite umwungeri zidafite uzikurikirana no abantu bareke kudushushanya nibatubwire imirongo yabo ya politiki ndabizi ko ari politiki barimo ariko hari aho batujyana tuba tubona ko ni ukutuzindiza gusa abo barutamiza biri rero barahari henshi cyane barahari ndetse bafite amafaranga bafite n'imbaraga ariko nta mbaraga z'ukuri bafite kubira ko nk'uko gisova bivuga turi ku nsinzi ibyo gupfobya ubutumwa rero nibabireke hanyuma nsoza barutamiza biri n'ubundi hari ikindi kiganiro mbafitiye ikindi cyaba igice cya mbere nsoza abantu bibaza ngo makongo kuri muri guverinoma ngo kandi guverinoma kabishyigikiye ko ngo ari ivuga ubwo butumwa ko ngo Kagame yapfuye ngo kandi none ngo kabiri muri FRN ngo FRN umunyamakuru wabo ngo avuga ngo mbanze mbabwire FRN ni abahungu bahagurutse bavuga ko inzira nimwe icyo ndakibashyigikiyeho
kuba rero mu myumvire yabo wenda se barahuye na Rutamizabiri cyangwa se bakaba bati twebwe urugamba twarutangiye kagama ariho icyo si ikibazo sina ngombwa ngo abantu bahuze ibintu byose ahubwo ikibazo baragana he nese Gisovu ko abashishikariza gusanga FRN Gisovu ntabwo ari uba umura kumasa kabereka ko tuyobowe na bamurambo koko si utato ya madadi yose ema dida na yose na ema tati yose yo kureba mafoto ni kinyoma ariko ntabwo bimubuza kuba yarabwira ngo ni mugane FRN ubwo iyo si impamvu ubundi se bamwe murubatse ni ngombwa ngo huze ngombwa byose ngo n'umugore ngo mutekereze kimwe no yas ko biri igikuru nuko muba muri mu nzira imwe muri mu nzira imwe yo kugana ku nsinzi naho ubundi se kuba uwo Kagame abandi babona bakamwita uwo nguwo bivuze se ko mu Rwanda ikibazo nyamukuru cyo kugorora butegetsi cyarangiye ntabwo cyarangiye cyose cyo tugomba gupfa ahubwo ikibazo n'abamamaza babeshya kubera ko niba Rutamiza abiri bafite amasezerano bafite ibyo bagamije ikindi niyo nzira yabo ya politiki nimubareke rero nibatsinda ubwo bazabayobora ariko ndahamya neza kuri ya politiki ni muri mirongo zero n'imirongo zero pe ntabwo ari iyo munsi icyo nababwira rero nuko nkanga urubyiruko kwangwa urubyiruko nuze ku kintu cyo kuramya bave ku kintu cyo kuramya bave ku kintu cyo gusingiza urubyiruko rwumve ko impungenge urubyiruko ku isi yose na hano muri Amerika bamubaza ngo ejo tuzaba gute kandi ntabwo ntibabuze icyo kurya no kunywa ariko batireka da ibigomba guhinduka ariko ukajya kubona umwana w'imyaka 2025 35 ari gusingiza kwa ngo arebe ari ikibazo ntabwo rero ngiye kubatindira muri iki gice yakomba afite ibiganiro byinshi rekanze mbasezize n'ubundi ka karirimbo ka wa mugenzi yagize ati bareke bagende ndabasezeye ubwo naho mu kindi kiganiro rwose murakoze bye I'm telling you, that song.